Shalom, shalom, nizere ko ahuri Kristo akomeje kukurinda, nizere ko Kristo akomeje kukubera Imana. Uyu munsi ndashaka kuganira ijambo nawe rivuga ngo aho Kristo yageze ubuzima burahinduka. Aho Kristo yikandagiriye ubuzima nibuguma kwa kundi. Hallelujah. Turifashisha inkuru igaragara muri Yohana 5. Inkuru umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu akiza umuntu umaze imyaka 38 amugaye. Ngo hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'Abayuda, nuko Yesu ajya i Yerusalemu, kandi Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama hariho ikidendezi mu Ruheburayo cyitwa Betisayida, cyariho amabaraza 5. Muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi barimo impumyi n'ibirema n'abanyunyutse bari bategereje ko amazi yihinduriza, kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri icyo kidendezi agahinduriza amazi. Nuko umuntu wabanzaga kujyamo amazi yihindurije niwe wakiraga indwara ye iyo ariyo yose. Hariho umuntu wari ufite indwara ayimaranye imyaka 38. Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye. Aramubaza ati, mbese urashaka gukira? Umurwayi aramusubiza ati, databuja, simfite umuntu njugunya mu kidendezi. Iyo amazi yihindurije nkiza undi antanga kumanuka. Yesu aramubwira ati, byuka wikorere uburiri bwawe ugende. Haleluya, haleluya. Yo, ijambo ry'Imana ritweretse umuntu wari umaze imyaka 38 afite uburwayi, amaranye uburwayi, ndetse yabonaga habandi bakirira, ariko we ntiyabashaga kuhakirira. Ariko umunsi Yesu yamanutse, umunsi Yesu yiyiziye mu buzima bwe, ubuzima bwe bwarahindutse. Nshuti yanjye, wari uzi ko icyo kibazo umaranye igihe, wari uzi ko ibyo bigerageza umaranye igihe, Kristo agiye kuza mu buzima bwawe, we yimanukiye kugira ngo agisoze. Birashoboka ko marayika yaje nagira icyo akumarira, birashoboka ko hari abandi baje nibagira icyo bikumarira, ariko ndakubwira ngo Kristo naza mu buzima bwawe, Kristo namanuka akaza mu buzima bwawe, amateka yawe arahinduka. Birashoboka ko wamaze kwiheba nk'uko uriya mugore yari yihebye, uko yari yumvaga byararangiye, ariko Kristo iyo yaje mu buzima ahindura ibyanze guhinduka. Uko areba ntago ari kureba. Ndagira ngo wongere kwizera kudasanzwe, Kristo aze mu buzima bwawe akora imirimo itangaje. Uyu mubyeyi yari ababaye, yari yarivuje ahantu hose, yari yarakoze ibishoboka byose, yemera no kujya gutegerereza aho abandi bari barwariye, aho abandi bakiriraga, ariko wadakira. Ariko niyigize ahaguruka, niyigize ava kwizima, nawe nuve kwizima, nurekere gusengera icyo kibazo, kuko Kristo ari hafi kuza kugira ngo yivange muri ibyo bibazo. Aho yageze birahinduka, aho yageze atanga ubuzima, aho yageze atanga umunezero. Ndagira ngo uyu munsi wongere kukicare ku birenge bya Kristo, wongere amasengesho, wongere kwiyiriza, wongere usabane n'Imana. Iraza kumanuka mu buzima bwawe, iraza guhindura ibyanze guhinduka. Birashoboka ko marayika yamanukanye ibisubizo nibikugereho nk'uko bikwiye, birashoboka cyane. Ariko Yesu we niyiyizira, ntabwo ari bugusiga uko uri. Ndakwinginze ngo bwira Imana ngo, Mana, nongeye kuza, umbabarire gutenebuka, umbabarire kumva yuko byarangiye. Uracyakorana n'ubu ubwo wasanze ura muntu aho yarari amaze imyaka 38. Ntabwo Imana ijya irambirwa, ntabwo ajya arambirwa, ntabwo ajya abona ko byarangiye. Abandi bashoboraga kubona avuga ati, asigaje kwipfira, ariko siko Kristo yabibonaga. We yabonaga ubuzima muri we, yabonaga umuntu uzavuga ubutumwa bw'Imana, yabonaga umuntu uzahamya gukomera kwa Kristo, yamubonagamo undi muntu udasanzwe. Kristo arimo
aramara kubonamo umuntu udasanzwe. Kristo aramara kubonamo igikoresho cye kidasanzwe. Kristo aramara kubona umuntu ugiye guhindura amahanga. Wikitekerezaho cyane, wikumva ko byarangiye, niwemere ko Satani afata ubuzima bwawe yongere kubukomeza. Oya, nubyemere. Senga isengesho rivuga ngo Mana mbaje kubona ibyo wakoreye kirakiraki ura muntu wari urembye, ura muntu wari urwaye, ura muntu wari umeze nabi, ura muntu wari wabuze uko abigenza. Yo, wari waramugaye, wari warishwe n'uburwayi imyaka 38. Menye yuko ushobora byose, menye yuko nta kijya kikunanira. Nanjye nongeye kugaruka mu bwiza bwawe. Ubwo wakoze biriya, nibi wabikora, ongerera, wongere wizere Imana, wongere uyakire. Kristo aragukorera ibikwiye, Kristo aragera mu buzima bwawe, kandi ntago ari bubusige, ntago ari bubusige. Uko waje Uwiteka Mana nzima, nzamuye ubwoko bwawe imbere yawe. Ndakwinginze Kristo kugira ngo ukore imirimo itangaje nk'iyo wakoreye uriya muntu, nk'iyo uko watabaye uriya muntu yari amaze imyaka 38 ku kidendezi akeneye ubufasha bwawe. Ndetse unahageze, we ntiyarinze kujya mu mazi nk'uko abandi bajyagamo, waramubwiye gusa ngo ahaguruke yikorere uburiri bw'agende. Bivuze ko aho ugeze ntabwo ari byinshi ukora, utanga itegeko. Uwiteka we, tanga itegeko ku bwoko bwawe Mana, kuri bino bibazo bafite, kuri bino bigeragezo bamazemo igihe, utanga itegeko, utabara ubwoko bwawe, bwongere kukwiringira, bwongere kukwizera. Urakoze Kristo, uhabwe icyubahiro, ubwami bwawe buganze uko buganza mu ijuru, aba ariko buganza mu isi. Ni mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen.